Ngaho rero ntongeye mbahaye ikaze kuri channel ya Virabit Farm. Ku bafite akanya nimundize iminota 5 turebere hamwe ibintu bituma ubworozi bwawe bw'inkwavu butera imbere kandi bukazana amafaranga mu bintu byihuse. Ikintu cya mbere ku bantu bafite inkwavu nziza baba baturiye hamwe n'amabara cyangwa se bagafata bagemurira amabara buri munsi. Urukumva ku bantu bagemurira amabara buri munsi bafite iterambere ryihuse ku bworozi bw'inkwavu. Nguwo rero nubwira ubworozi bw'inkwavu akabwumvira hejuru bitewe nuko abazi ngo aho bamugejeje hageze ni inkwavu zamugejeje ku biceri byatunze. Ikindi cya kabiri ku bantu batunze inkwavu, wahera ku nkwavu 10 warangiza ugashyiraho n'isekurume n'imfizi ya 11. Ibyo ngibyo biba bihagije ku bworozi bwawe bw'inkwavu kugira ngo bitere imbere mu gihe gito cyane, kuko urukwavu turabizi ni ibintu bizwi rufite ubushobozi bwo kubyara mu amezi 6 mu gihe gihwanye n'umwaka. Amezi 6 rero ku muntu woroye inkwavu ze neza akazitaho. Ku cyana cy'inkwavu turabizi ko mu gihe kivutse guhera igihe kivutse kugera mu mezi 3 kiba kiri hagati y'ibiro 2 n'ibiro 3. Ku muntu rero ujya kubagisha inkwavu, ikiro kimwe cy'inkwavu turabizi ko ari 3,500. Hagati y'ibihumbi 3,500 rero kuba n'inkwavu wabyarishije, kuko turabizi ko inkwavu zibyara hagati y'ibyana 5 n'abana 10. Kuba hagati aho rero usanga amafaranga yarimo urumva ukuntu yangana. Turabizi ko abantu benshi baba bari kuvuga ati no sinakorora inkwavu zankira icyo zimara. Oya, zifite akamaro kenshi cyane kandi mu gihe gitoya uhasanga umeze neza. Icya gatatu ku muntu worora inkwavu aba agomba kumenya ngo ngomba korora inkwavu ng'umwuga. Umuntu wese ushaka icyororo aba agomba kongeraho ubwoko bwose ugomba kuba ufite kandi ubworora neza, ubworora ahantu heza ku buryo urora inkwavu abantu bazibona bakabona ari nziza, n'utari ufite gahunda yo kuzigura akaza akagura bitewe n'uko azibonye. Inkwavu